Nise ntabwo narinjiye. Nese ubu ngubu ibintu byose nari naguze na gahunda zanjye zose nari mfite ntiwazishe, wansuzuguye nyine. Ubwo jye iyo ngo wabuze ayo kwishyura moto, wayatse nyokoze. Na n'ubu utari wabona igisubizo se cy'ukuntu ndabona amafaranga nganje? Ntabwo bari kumfata. Gira vuba. Ese uwo mota wawe uretse basi. Ndeka ibiki? Ngaba sinsubiza mu rugo, ngende nyaguhe. Nje mve hano nsubire iriya n'ahantu turukuje utazi n'ahariho ukanzengurutse imikoki. Nyine ndi kubyumva, ariko ntabwo uri kubyumva. Have, mpereza amafaranga ganje. We, ntabwo nje nkinaga. Nese mota. Itonde. Nese. Have sha. Nese ubufoni twe ihuriye hehe n'inuze? Have. Si umota wajya ureka, si ubwo wajya ureka. Buriya mwebwe muba muzi ngo umuntu Basi mpereza ntabwo aba yanyweye telefone. iki essence. Basi mpereza telefone, si ubu Have se, tonde wowe. Si ubu wajya ureka, ese ubu mota wambabariye koko? Si ubu wambabariye? Ese ubu ndataha gute? Si umumota wambabariye? Basi ngaba simbwira ikintu ndi buguye, ariko basi umbabariye. Igiki nimba ubuze amafaranga ganje? Basi mota, ni ukuri ikintu cyose ushaka ndakiguha, ariko basi mbabariye. Nyine nshaka amafaranga. Si ubwo wambabariye? Ubwo uraje rero wifate nk'abandi babunzaga ubusabusa ngo nje ntabwo nowo nakurarikira. Nese ubu ndataha, mbabarira, ni ukuri kw'Imana ngaba. Ibyo bikanzu si havamo essence. None se Have. ni ukuri. Have, utantara Imana umwaku we. ndayaguha ningera mu rugo. Itonde. Ni ukuri, si umumota wambabariye? Si umumota, ndataha gute? Wambabariye? Va mu nzira nkate, va mu nzira. Nese ubu basi mana, si ubu wambabariye koko? Urabona Ni ukuri ukuntu uba mbabarira, wananyirije. ni ukuri mbabarira, si ubwo ni ukuri ndakwingiye, si ubwo wambabariye? Wava mu nzira. We, telefone yanjye, si ubu ndabigira ute koko? Ndatasi ubu nambaye ibirenge, mana we, si ubu ndabigira ute? Alo? Oya, narangije kwitegura ubu tuvugana mpagaze ku muhanda. Oya, nta ribi, nta ribi, reka mfate moto urayishyura. Okay, ndahita nkuvugisha. Sawa. Moto, moto, tugende. Gitezi. Sawa, tugende. Ugiye ihe? Kicukiro. Moto yapfuye. Ngo Bicukiro? Ngiye Kicukiro. Ahagana Kuri Simba si wabona? Gera no se aho ngaho urukumbya ntibambukaga umugezi? Nkubwiye Kicukiro, moto aha turi ni. Aha ndi kubona. Akwenda kwa. Ndi kubona ari mu kibaya. Ubundi si uguze moto washaka kuntwara? Abantu. Wowe utazi ahantu na hamwe. Nose Kigali yose ndayizi, ndayicacangaga. Okay, none ngambwira ahantu uzi mu by'ukuri. Kicukiro nta na hamwe uzi? Nzi Nyabugogo. Nyabugogo nta hantu hahuriye na Kicukiro. Nose ni muri banyahe hehe n'abanyahe? Banyahe si bahe? Eh? Banyahe bahe? Aya mukobwa nawe ntumenze utazi y'urukuja, mbwira neza. Sonatube urahazi se basi? Ye, ndayumvaga nyine, ndayizi. Ese Neza. nimba uyumva uri kumva nkora gute? Genda, ndashaka undi. Ego. None hajya ugiye he mu by'ukuri? Ngiye kuri Simba Kicukiro. Uri kunkinisha, urahazi cyangwa ntaho uzi? Eh? Umumotari utazi hariya ninde? Simba Bicukiro. Ntabwo ari Bicukiro, ni Kicukiro. Hafi no mu magaraje. Matewusi, si kuri Matewusi? Moto ngaho igendere, ntabwo we ngushaka. Ngaho icare base nkugeze ku murenge gifunguka. Nangahe se ubundi? Reba ukuntu gifungukaga, ndebe. Nyine ubwo uransha ngahe? Fungurira. Ubwo uransha ngahe nitugenda? Ntuncire ikasike, gifungure neza. Warufungura se gute? Hmm? Ego komana, siko hajya hari amapingu. Ntusuko cyangwa Ntabwo ambara. umutwe wakwiramo. Hmm? Ambara ariko. Umutwe wakwiramo aho moto wipfutse pe, uri kubona umutwe wakwiramo. Nyine itone una muheto si. Ese aba bagenzi bo bayambaraga ko mbonaga bari guhita bacifungurira? Ujya ubatwara se? Eh? Hari abagenzi utwara? Egoko, hasi mu mukoke, mu mibande no mu miserege, nta hantu ntakorera. Nangahe, nangahe? No mu migezi, eh? Nangahe ubwo? Hajya ni he wari umbwiye? Kuri Simba Kicukiro, ntaho uzi, turayoboza neza ugereranije uri kuva. Ntitube turaca muri rwa muhanda gugiye ikuzimu? Turazamuka. Kujya kuko kugumanuka birangoraga. Ujyayo ngabe nta ribi. Nangahe? 1000? 1000 se ahantu tutazi neza? Ntabwo warenze 1000. 500? Muta, ni 1000 rwose, wingora, wingora pe, ni 1000. 1000 wenda ndabizi, Kicukiro hose ni 1000. Ntacyo. Kasike se byakunze? Ubwo Ntibyakunze. byananiranye, we hicara ako se, oya. Njyewe nambaye kasike. Banyandikira, reba ukuntu wihengeka, upfe kwihengeka cyangwa oya, endiki kanda ambariyo. Yambariye. Yeah. Okay, ubwo noneho nanje Uwo tugenda tuyoboza, ngafata neza. Ye, tujye ko ntari kureba imbere abona tudakoze Mutamba. impanuka. Rwose w'inzonga, nkeneye kwihuta, wafashe neza rurire se? Nuko sha, ya, urira hajya ngo ni he? Fata neza tugende. Ariko wa mukobwa, nibwo ugiye kunyigisha Mbese gutwaramo? mutakunanutse ko kuza. Mfite perimi 9, uraremeye. Aremeye, twagiye. Hajya ubwo aho ngaho niho tugiye? Kicukiro Simba, turabaza abandi bamotari, ntabwo uri buhayoberwe. Mbohera wihute kandi. Oya, turabaza abanyonzi, abamotari banseka. None? Reka nze muhamagare. Ntabwo nakurenza aha ngaha rero. Okay, nari Si hasi wambwiye? Nta kibazo, ari aha ngaha, ahubwo tubizi neza ko ari byo. Baza rero. Hano rwose ndabona igipangu yambwiye ntakibona pe. Neza. Kamuhamagare. Inti. Ni uko atari kuyifata, ariko ntaribo. Mbese wowe ntabwo ufite? Ntayo ufite gute? Ntuzi ugatinyuka ukurira moto mpeza kasike yanjye? Reba, dufite ikibazo ko ndi bukwishyure. Ni ikibazo nawe cyangwa urampa ntago kunyiriza. Hano nta na réseau zihaba banze. Gira vuba. Cyangwa? Wambwe ngo ni mu mukingo, nkukuyeyo, tugezeyo uti ntabwo ariho, nibeshe ni mu mubanda. Aho hose twahanyuze, yemwe no ku gasozi hose nkunyujijeyo. Ubwo si ubwo wambwira ngo ahubwo uragongera, nuko ntayongeraga hasi hatabareza. Ufite? Hmm? Nta phone ufite ngo tumuhamagare? Nyigura iki? Ese ko Ubwo yanjye busa busa byanze. Mubaga muri kuduha, nari nyifite ubushize bantera kaci. Buretse iciyemo. Mubwiye ko turi hano ku kiraro. Reka nyine nyitabe. Handi hanyuraga ruguru. Alo. Nese? Uti ni Kuri hano. ko kuki wanyirije hano? Nkawe uri mu nshaka we, ko naguhaye gahunda ya saa 3, ubu bigeze sangahe? Saa 8. Nese ntabwo narinji. Nese ubu ngubu ibintu byose nari naguze na gahunda zanjye zose nari mfite ntiwazishe? Wansuzuguye nyine, ubwo jye iyo Ni uko yanatinze kubona moto, si uri kumva nayo uyaha si Ngo wabuze ayo kwishyura moto, wayatse nyokoze, ariko shangiye muranse. Oya, wintera imbabazi, ngo uri ku kiraro waguyemo se bikagira inzira. Ha, ndakwiyamye nshingukaho. Ese ubwo wajya ureka she, wajya ureka. Ntuse ari kukubwira ngo wamwirije mu rugo, ariko ubwo wamwiciye gahunda nawe buriya. Ni ukuri. Ese ubu nabigira ute noneho, Mana yanjye? Gira rero munyishure nje nigende. Nze ko Ibyo ni ibyanyu. Ese umumota ko banze. Gira we, gira, ntabwo ndirirwa hano. Ese. Uranyishyura nturanyishyura? Mana, ntari kumfata ubusunda. Have sha, byose nibyo wambwiye. Njyewe nshaka amafaranga ganje, urumva? Nyine ndi kubyumva motari wese, tukumvikana. None ndumvikana nawe ngeze ryari? Nyishura ngende. Ese mota ntibabyanze koko? Ni ukuri nta mafaranga mfite njyewe. Nose ntusuze ngo nta essence mba nanyweye we. Ese motari. Nyishura amafaranga. Kandi atari kumfata. None ubwo ukumva ko biragenda bite? Wumvishe ibintu bimbayeho koko? Ngo gira ahubwo bya vuba vuba, uri kunkerera. Kanongere basi muhamagare. We telefone yanjye, si ubu ndabigira ute koko? Ndatasi ubu nambaye ibirenge. Mana we, si ubu ndabigira.